Uru ni ururabyo nashyize ku mva ya Jepayo. Yego. Ana atari umusaraba wanditse. Yego, kirya. Yego, nyine ni umu ex wanjye. Naramukundaga cyane, niyo mpamvu namwiyanditseho. Jepayo mwarakundanye. Yego, okay. Mwarakundanye. Nyine nuko Justin yari umwana mwiza. Byatari nyine umugore twigeze guserera uriya babyaranye umwana wa kabiri. Turwanira muri background ya sanistiku rya nyuma kakabari kari gahita ndakaza. Ndambwira ntabwo mpaguruka babwiye bakuzanira indi ntebe, abankuriye imisatsi mba ndahagurutse turaserera agiye kuraraza arangiza. Aribwo nyine basereraga akagira ikibazo bakamufunga. Ntabwo wabyibagirwa kubera ko nta mwana yansigiye. Yego. N'ubu ndacyamupostinga nyine, niyo mpamvu nishishijeho inotatu yasimbuye umwana nari kumubyara. Nabyarira ingegera kugira ngo mbyarire Jeshi. Abantu benshi wagiye ugira mu mavidewo se ko batabarutse, yaba Bravani uyirimo yaragiye, yaba DJ Mira uyirimo yaragiye. Noneho na Bravani na Jay Polly. Gusa amafaranga nakuyemo yangiriye akamaro. Ntabwo umuntu aba ari gukorera ubusa tu. Naguzemo igipangu cya kugira adresse mu Rwanda, muri iki gihugu cy'u Rwanda ufitemo agaetaje. Ufite igipangu kirimo etaje. Abahanzi nyine mbatingira neza cyane, nk'aba Lady Gaga nsanga bose ari abana twagiye twigana. Lady Gaga mwariganye? Wa munyamerika kazi se? Umukobwa ni igi yanjye. Gutera umukobwa inda ukavuga ngo yikuremo ukamuha n'amafaranga yo kuyikura, njye byambayeho. Iwa na manarare ngo njye kuyikuramo mpita ngenda hano mu Kiryogo, ndicara ndashopinga imyenda n'inkweto. Umwana yaje asa na se fotokopi, ariko azi ari inzobe cyane, afite imisatsi nk'iy'abazungu, ariko nyine afite urutwe nk'urwase. Nicuza kuba narasezeranye n'umugabo tugakora ubukwe. Nicyo kintu cya mbere nicuza mu buzima. Mana urukundo ni rubi pe. Ngiye nakunze umuhungu nenda no gusara, bakandwara presiyo njya no hanze, nambuka igihugu njya i Bugande kugira ngo nduhuke mu mutwe natanamureba mu maso. Yari yagukoreye iki se ubwo? Hello people, nizere ko mumeze fresh, nizere ko mumeze neza cyane. Ni Big Town TV, nitwa Patrick the Entertainer. Uyu munsi turi kumwe n'umwari mwiza cyane w'amatatuwaje menshi cyane hano. Ni umwari muzi cyane, yagiye ajya mu ndirimbo zigiye zitandukanye z'ibyamamare. Ni umwari mwiza koko, ufite imetero ebyiri n'igice, ni umurusiya. Umeze neza? Umeze neza. Tuguhaye ikaze kuri Big Town TV. Thank you. Amahoro. Kwitonze cyane se. Nsigaye nitonze. Wibutse iki? Kwitonda nibyo bya mbere. Indwara yarakuze. Indwara yo kwitonda yarakuze. Ugomba gukura. Ugomba gukura. Ok, umeze neza? Tuguhaye ikaze, hanyuma wakibwira abantu badukurikiranye. Nitwa Jessica Dance. Yego. Ino barakuzi. Wagiye ujya no mu ndirimbo zitandukanye zirimo iza Bravan, zirimo ya Safi Madiba, wagiye mu ndirimbo kandi za DJ Mira, Peace Joris, Bere, ni Bere harya? Ni Bere, ni benshi cyane, abo nibo nibutse. Ok, Bruce Melody. Kungora ya Sani. Yego. Ino barakuzi kabisa. Mayihiro ya Safi Madiba. Ino barakuzi. Indirimbo wagiyemo nawe ugakunda ni iyihe? Hari igihe ubijyamo nk'akazi ariko hari n'uwo ushobora kujyamo ukayikunda? Nakunze. Urimo urayirebamo aho ngaho? Yego. Ni iyihe? Ni iya DJ Pius. DJ Pius. Yitwa ngo iki? Bayita tuba tubandi. Tubandi. Niyo yatangaga amafaranga menshi ku cyari yakunze? Yego. Niyo baguha amafaranga menshi? Baguhaye nkangahe icyo gihe? 600. 600. Iyo Bruce Melody wagiyemo yari iyihe? Kungora. Kungora ari kumwe na Sani. Harimo umufungo muri ya ngoma nayo. Mamaye 500. Mbashakira nyine abakobwa ndanabambika byose. Urumva nta kintu cyavuyeho. Niyo baguhaye mu kiyari iyihe se?
baguhaye angahe ni okay ndirimbo bamaye make ni 50 ariko nabwo yari inshuti yanjye kwa ari kugira amufashe ndari kugira amufashe ufite tatuwaje nyinshi zose zivuze iki zose zivuze iki okay uru ni ururabyo nashyize ku mva ya jepa yego ana atari umusaraba wanditse yego kidja yego nyine ni umu ex wanjye naramukundaga cyane niyo mpamvu namwiyanditseho jepa ni mwarakunda eh okay mwarakundanye Yeah. Mwakunda igihe kingana iki? Maybe imyaka myinshi kuko niwe twakundanye mfite imyaka 18 muri venta. Ala sorry kabisa. Ni igihe cy'umwibukiraho utajya wibagirwa cyane. Nyine nuko Justin yari umwana mwiza. Yatari nyine umugore twigeze guserera ariya babyaranye umwana wa kabiri turwanira muri background ya sanisti kurya nyuma kakabari kari gahitirwa isakaza arisaza nyine ngo uyu mukobwa ngo Jessica ngo ajya amagara umugabo ngo ntago ari bujye muri video ngo nahaguruke bakumukorera make up nambwira ntago mpaguruka babwiye bakuzaniye indi ntebe abankuriye imisatsi mba ndahagurutse turaserera gikora yazarangiza aribwo nyine basereraga akagira ikibazo bakamufunga agifunguka yaje n'ubundi ari umwana mwiza akahamagara tukisangirira niyo mpamvu namwibagirwa namushizeho wala wakundanye na benshi ariko ni wowe wahisemo gushyiraho oya ni uko nakundanye na benshi so ariko uzi umu ex wawe kumva ngo yarapfuye nyine wa mwana agiranye biba birenze ntabwo wabyibagirwa kubera ko nta mwana yansigiye yego n'ubu ndacyamupostinga nyine niyo mpamvu nishishijeho ino tatu yasimbuye umwana nari kumubyara nako ntabwo mwabyara yari ingegera kugira ngo mbyarire jenshi yarambabaje yagiye n'akana nicyo kintu kikubabaje nese wabyariye ingegera Jessica nawe yararakaye niyo ariko ufite iyo nyinshi hari n'indi iri ku kaguru iyo ivuga iki ese n'umuti ni ikintu hari n'izindi zirahandura atagaragara ariko isha ni nyinshi ayo hirya hari amazina ni amazina y'abavandimwe bane okay hano ho nayo nayiriho nayiriho Miss Jessica nibyo na kote ariko ubundi nazirebe neza ari umushaka kureba tatuwaje zanjye cyane ndashaka kuzireba mu video vixen ni mwiza cyane igihugu gifite kabisa imurike abona abavandimwe uyu nguyu nyine ni umugabo wanjye niyanditseho uri Mariya urabona atarimo imitima n'indabyo se yego ufite umugabo mubana cyane boyfriend kubera ko yanyambitse impeta uyu muhungu agupropoje nubwo bitagenda neza mukagirana ikibazo ugifite impeta yaguhaye arakira umugabo wawe ubonye undi sura itayari nagira ngo ikintu cya dandi kiba ari umurenge imiti irasanzwe umurenge se ibiro by'umurenge mba mbona ari ifoto tu nese imiti ari si ifoto imiti ntabwo ari ifoto uzi umuniga uguterera ivi agapfukama mu bakobwa 1000 bose bayakundanye nabo biruka inyuma bagira ngo akamuterera ivi imbere y'abantu wakemera kumbera umugore ibibazo nawe hari ikintu cya danje kirenze mese Jessica ibintu byo kujya mu mavideo umuntu yavuga niba ari ibyago ugira niba ari amahirwe makeya abantu benshi bagiye ugira mu mavideo se ko batabarutse yaba Bravane uyirimo yaragiye yaba DJ Mira uyirimo yaragiye noneho na Bravane na Jay Paul
noneho n'ababyinnyi barimo nabo twagiye dukorana video nabo barimo bapfuye na Samantha arapfuye yazizikiwe Samantha ari muri Babyless Signora ya Bravan yego barajyanye nawe yashutinzemo n'undi mu baby bita Jessica wari umubyinnyi nyine igihe cyageze Imana iraguhamagara natwe izaduhamagara Jamo Bravan ni cyo mwibukiraho yari umuhungu mwiza agira umutima mwiza usabana n'abantu bose ukunda kuvuga ibintu bizima nyine ari umuntu urega muganiye ukumva nyine ikintu kizima ari kukubwira n'ubu se wenda akamwenda ndi nko muri video ya Fireman niya noze Kadafu yego ngambwira inama bangira babaye Bravan ari kungira wenda bo bambwira ati nehe hahiye tujye gutwika n'ikintu ariko nyine DJ Mira arambabaje byatari indirimbo iheruka kujyamo yari iyihe iri ari kumwe na Bunny Boys na Peace Jerusalemu none ahita apfa muri covid n'umubyinnyi ahita nanga ushaka no kuzibuka umwana mwamwarakuranye mwarabyinanye mwarasangiye kabisa n'agahiye ukumva ngo yapfuye birababaza kabisa ehe sinago yakubaniye ubu nyine gusa amafaranga nakuyemo yangiriye akamaro ntabwo umuntu aba ari gukorera ubusatu naguzemo igipangu cya miliyoni cumi n'eshanu mu gatandatu kivuye mu kujya mu mavidewo gusa ubu nyine ya urumva ni nasaza ntabwo nzaba nsaziye ubusa kugira adresse mu Rwanda muri iki gihugu cy'u Rwanda ufitemo agataje ufite igipangu kirimo etaje ukishe kujya mu mavidewo ni ukumurika nyine ubwiza Imana iba yaraguhaye ase wamuritseho gake haguruka bakamusa kimetero we amubona izi sayizi zarabuze mw'abana mwe gusa uwa mugani ukoresha iyi metode kugira ngo umenteyininge sayizi yawe urumva niba ujya mu mavidewo uba ugomba kuba uri fiti niba ufite agasayizi nyine gakurura abantu wenda ni ukubera ko nka Gawuci abahanzi nyine mbatingira neza cyane nk'aba Lady Gaga nsanga bose ari abana twagiye twigana Lady Gaga mwariganye wa munyamerika kazi se mukobwa ni igi yanjye wala ni umunyamerika kazi Gaga nka Pasi Oda Pasi ni igi yanjye ndi mu ndirimbo ye bita Vitamine ari kumwe na Nick Dimpoz yego ukina amafilime urumva ariko abasana kenshi rero nyine hari ibintu bavuga urumva ngo kugira ngo nyine wongere muri video warajya abanza kukubwira twaryama nyine ibiki byo ntabwo byo nkora banze nkubwira ubwo ni ubugambo bw'abantu Afrique ni inshuti yanjye Afrique ntabwo nakubeshya sitiri inshuti ziraziranye nyine akiri agapeti akazamukaga dusangira byeri urumva nyine mufata nyine nka burada wanjye nk'akantu k'agapiti kari aho kibara ariko iyo mubonye nyine wanari kuri stage yo hanze yageze Dubai ameze neza bamurinze mba numva ari iterambere yagezeho nanjye nakifuza uyu Ange Bebe w'umuhanzi n'abana twagiye dukurana ibaze nawe ahubwo ni kuri icyo senari mvuze no kubeshya ndi gukuramo isomo nyine niyo ariko ngiye nyine ibintu byo kwamamara nabaye mbanjije kubipowesha mbanze ngire inzu mu Rwanda kugira ngo n'abana nabyaye nabona aho kwicara after ya ghetto rero nyamara ni uguhita ndashaka nyine nanjye gukora indirimbo to ibyo k'umuhanzi waho kabisa ufite uzagaruka ameze neza none se ufite abana bangahe numvise uvuga ngo abana nabyaye ngira ngo ibyo byose barenze umwe ufite bangahe babiri ndetse ngo mata babiri
kabisa agahungu n'agakobwa. Wow, byiza cyane kweri kweri. Abandi bajyanaga bakora amaswap muri iki gihe cyawe. Oya, ngiye ntabwo nakora swap. Na mubyara n'umuguha. Urikumva? Ariko nyine hari igihe nyine umugabo akwibwira ati njye n'umwana nyine ntabwo nshaka umwana. Yego. Ubwo iyo ufashe umwanzuro wo kumubyara nyine uba wisimamye ko uzimenyuka ni papa. Ariko iyo umugabo abonye umwana atangiye gukura ameze neza aza yirukana ngo umwana wanjye njye ntabwo nakora swap. Uramubabarana ariko afite nyine nawe aza kuguhiga kuko aba ari kubona ko ibintu yakoze ari ubucucu. None se iyo ubonye umwana wawe utekereza iki? Ndishima cyane kuko nabyo umukobwa mwiza. Uzabona miss. Baze babe Afurika nawe yarambwiye nzamumuhe bakorane video amushyire muri shoot. Amaze ni mukuru se ku buryo ajya muri video? Afite imyaka ibiri ariko arangiza afite na TikTok n'umukobwa w'umurasta. Afite followers bangahe se mama we ko ari icyamamare we byabura gute? Yarakaze byatanu. Ndaza kumukwereka. Aba papa batera inda bakihakana abana n'uwe utumwa waba? Cyangwa n'abasore muri rusange? Bazasaza nabi tu. Kuko bari abana bihakana. Nubwo wa mubyara nyine agakura nabi ariko akabaho ntabwo ubuze icyo azaba cyo. Gutera umukobwa inda ukavuga ngo uyikuremo ukamuha n'amafaranga yo kuyikura njye byambayeho. Iwa na manalale ngo njye kuyikuramo mpita mfata ngenda hano mu kiryogo ndicara ndashopinga imyenda n'inkweto. Ndagenda ndashopinga ibyo kurya ndicara ndituriza ndanamwihurira. Agira ngo narabisoje nyine. Muri covid agiye kumva yumva nyine ndamuhamagaye ndamubwiye ati ibintu bimeze nabi tujye kwa muganga. Gerazi kaguye amafaranga yo kubikora. Ngana ntabwo byinambwangiye ntabwo nakora swap kanza mu byari nzamugura. Ngwe abona atari uwanjye ngo nzapimisha DNA ndamwana ari buzasimisha. Kureba umwana avutse abona ni mwiza byatari ntiyagarutse. Umwana yaje asa na se fotokopi ariko azi ari inzobe cyane afite imisatsi nk'iy'abazungu ariko nyine afite urutwe nk'urwase. Ese bari bahuye kure? Nyine byo gupimisha DNA nyine abivamo yemera aramukunda ariko nyine icyo kintu ntabwo nakibagirwa niyo mpamvu njye nzarira umukobwa wanjye. Ese ubwo ibyo bintu by'umuntu ese ari umuntu ushobora kudaguha imbabazi? Akamushyingire. Nari umuntu utaguha imbabazi akaba wasi kuki wagarutse nyine abona umwana ari mwiza atamfashije icyo gihe nawe mbikeneye. Oya nakoze ikosa yari umugabo wubatse kandi papa wanjye niwe nsigaranye n'imbere n'inyuma kandi ndamukunda cyane. Kuko yaratureze yaturwanyeho mama yapfuye mfite imyaka icumi. Urumva rero yari wari muto iwacu turabana benshi papa afite abandi nazi nabo mu byaro bahehe ibaza ababyeyi ntabwo bigeze bakuramo abo bana ariko abo bana twabaye inshuti. Uwo mugabo yari yubatse niyo mpamvu yagira ngo nkuremo inda ariko n'ubundi byarangiye yasebye. Uwo mwana ni mwiza cyane ku buryo ibaza umwana bansaba kujya muri video nanjye ubwo ngenda muri bantu ibaza iyo ibiri ariko ubwenge andusha ubwenge. Nawe ni umugabo uti ndi umubyeyi kwe. Ni hari ikintu wicuza mu buzima? Wicuza iki? Nicuza kuba narasezeranye n'umugabo tugakora ubukwe. Icyo kintu cya mbere nicuza mu buzima. Ko yanyangirije ubuzima turasezerana ahita ajya kwibera muri Amerika. Agenda atamaye divorce. Oh no no. Hashize imyaka itandatu yose. Yanyangirije divorce, sibyo? Bivuze nta nubwo waba wamariye n'undi muntu. Umuhungu wese twikunda ni ikintu kintu kiramubangamira ariko ngiye kubijyana mu nkiko. Muracyari ku intaces? Nawe hari ariko abyumve tu. Muracyari intace nawe? Vayo me divorce cyangwa ibintu mbigeze kure mbigeze muri polisi. Twarabyaranye dufitanye umwana w'umuhungu nyine w'imyaka itandatu. Twatandukanye uwo mwana afite amezi ane. Ibaze none umwana ageze imyaka itandatu. Yarigendeye hanze yanyumye divorce ambwira ko impamvu atama divorce ngo divorce yikoze njya kubyara uwo mwana w'umukobwa. Rero kandi iyo mu rukiko bavuze ngo umugabo iyo ataye urugo
umwaka wemerewe kuba wagenda bakaguha divorce none njye hashize imyaka itandatu sinzi impamvu atari kuyima kangena nago ukeneye gushaka undi mugabo ukaba umuzima nkakora ubukwe biranzitira cyane kandi sinjya mubangamira none si ko yavuze ngo divorce yikoze umutararazwa n'ubuso bamwita Bizimana John yarayoboye live band bina bibisope hano Roast Club Remero hazi na Remigo Hotel afite yo kontara afite nyine itsinda rya live band irimo abantu benshi ndakeka benshi baranaje no gusinya mu murenge babikwiriye kumfasha pe bakaza nkabona divorce kuko ntabwo umwana yamushakaga se mu boyfriend wanireye ivi tumaranye umwaka n'igice kandi umuntu agutereye ivi aba ari kuvuga ngo wakemera gushyingiranwa nanjye yego ariko kino kintu gihora kiduteranya cyane kuko tubura ukuntu njya nyine birangora biranjana ugasanga nese ubu nzabigenze gute nenze abaho nta mugabo mfite nzajya gusezerana hanze y'igihugu njye gushyira yumve mu Rwanda rw'amategeko none siko yavuze ngo divorce yikoze ubyara umukobwa ntabwo yamushaka ntabwo yari uwe nose urumva hashize imyaka itandatu naye ntabwo yari uwo mwana nyuma y'uko agiye waje kubyara umwana ku Rwanda we yagiye na mwana mufitanye dufitanye umwana w'umuhungu w'imyaka ubu afite itandatu okay ntabwo yishimiye ko wabyaye undi mwana n'undi mugabo kandi dutandukana n'ubundi twari dupfuye ko yasambaye we wamufashe se ubundi hariho abagabo b'ibigoryi ubundi gute urungura umugore akabimenya gute ntabwo mbyumvise ntabwo ngupfa abalayi gute ucinye mu mugore wakabimenya ubwo ni ubugoryi ibanga se niyihe kugira atarimenya hari ibintu umenya bikwicira ejo haba hazaza none se ni gute umuntu yabikora n'ubimenya ni gute waca umuntu inyuma nabimenya mwese ushatse kuvuga ko nta banga ugira mu mutima wawe ibanga utarigira none se ubajije mwese wagiye guca inyuma umadamu wagenda ukamubwira ngo madana guca inyuma yarabikubwiye we we yabikoze inshuro nyinshi bigira birigaragaza ndetse urumva nyine ushobora kwigaragazwa yenda wenda niyo ushobora kumusanga nk'agakingirizo mu ikofi ye cyangwa se wenda akaba yavamwo n'abandi babikoranye kandi nanjye namucaga inyuma ariko ntabwo yabimenyaga ndetse ndakina none se wowe wakoreshaga iriya banga njye nabimenye ahiye koko wamucaga inyuma nabimenye wowe abibyo ni iki se sikumva ngo y'ukuntu arwana y'umuntu nyine ngo ngo arabimenye okay umugore mu rugo umugabo ashobora kuba yagiye mu kazi kwa muganga bebe ngiye muri salo gukoresha inzara kwa muganga nasanzeyo umurongo mwinshi kwicira ahantu ukabyirwa n'igisa ugataha wakoresheje n'izo nzara hari n'igihe wajya kureba n'iyo n'uwo muntu kandi uvuye kureba umuryango ugahamagara umuntu ugukoreye inzara akaguterera inzara umeze neza uri kumwe na shiro ari kuguha keye ugataha umugabo nanabimenye umugabo ashyize uguca inyuma n'ubundi ntiwabimenye nta muntu wari uzi ibintu ariko hari abagabo bo ntibabiri hanze kandi wowe wabikoraga kenshi abagabo ntabwo mutekereza muri bo nta bwenge niyo mpamvu rero abenshi birangira nabi iyo udateye inda mu gasozi ngo ubyare umwana uguze abo bana ukuntu baba bazakura abana none se wowe hanze ukakoresha agakingirizo wowe iyo wagiye hanze hejuru cyane mbese urumva watinyuka ugomba urakambara nyine kugira ngo wirinde atagira ikintu kivamo ariko nuba wabiteye hari ukuntu umugabo agenda akigira ikirara akajya mu nzoga akagira ute akagutesha umutwe wari no tunesha umutwe se none siko bavuga ngo uyu muntu nyine nyine mu mashuka ndi niyo mpamvu ibigoryi byiyahura biba ari ibicucu twe twarababaye mani nabyo wakira urasa umuntu yiyahuye kubera urukundo byambayeho ndarokoka ariko sinakongera gupfa wari wiyahuye kubera urukundo ubwo byagenze gute se wabaza nibwo nasanga uri umugabo twabyaranye arimo ararongora umukobwa hariya nabatambukaho nkakomeza ni depresiyo none se ariko narababaye nese umutima wakomeretse ni iki kintu cyawukomeretse se abakobwa b'ikigena bo bigize nyine
nabi harumwe ubwo aza kugusura kumbi itageti iri ku mugabo wawe eh yageta mu gutwa none kwa kundi ugira wenda ugirana na shirwa nk'akabazo mugashwana ugatonya umwaka bafashe pause n'undi pause n'icyagiye mutari kumvikana muri mu makimbirane yancuti ya mwasangiye kabisa na gahiye ukumva ngo bari baryamanye eh itifatira mu kavuye yazaga mugasangira ku meza mukambarana yabagiraga inama akobwa ni igindi ubwo sugira inshuti y'umukobwa ubu nino njye gushaka umugabo mana we mandeza njye iwanjye nanjuti y'umukobwa wagira umva kirekana koresheje pati mukaza muje mu kirori ndanise umugabo habaye nka bidi cyane ako ya rukuru ya buri munsi mu myenda dutizanye Nesko vango. Urwego nararurenze. Ko vango y'umudamu yakenye mu mugabo byarangiye. Oya. Nago byarangiye. Mana urukundo ni rubi pe. Ngiye nakunze umuhungu nenda no gusara. Bakandwara pression njye no hanze nambuka igihugu ngi Bugande kugira ngo nduhuke mu mutwe natanamureba mu maso. Yari yagukoreye iki subwo? Oya kana kubivuga arabitambabaza tu. Kushaka kugira urukundo rwinshi. Byano gira urukundo siko kibakunda gura n'abantu batarugira. Ayo mu nyine umuntu naramukunze ariko nyine nabirenze. Ndamushoje mu episode. Score urize. Ugira urukundo kweri. Nabwo urabona umuntu usuru sorry kaje narabyaye pinda byemere ariko nyine narabyaye urumva nakundanye n'abahungu benshi nabangaye nese ubwo reba urumva gena nyine hari igihe uhura n'umuhungu mugakundana mani byanyabyo original akakwibageza buri kimwe cyose yego kandi bamvana mwitangira ariko nyine ukagerageza n'utundi dutipe ariko bikanga turi tu jacks numva nari kandi uduhungu twiza tugukunda dufite n'amafaranga ariko n'udukunde wowe wapi bikanga uko wigeze ukunda umuntu kuryo umva wamwitangira ese ngo urukundo rwa ba Romeo nari nzi ko rutakiba uri Juliette ubwe nafungu ya kabari nyabugogo kamiliyoni nye nyine nari mfite igipangu kicukiro ganga wala ngurisha inzu iyo nzu bari kumpa nka miliyoni nka 60 ariko nyigurisha miliyoni 30 kugira ngo nyine nkunde nshimishe uwo mutipe tu ariko nyine gusambere umwana mwiza nabi kazi twabanye neza yarampinduye ngira Jessica pe ndamushimira kuko nari umusazi narigize ibici rirwa rwana nserira n'ababebi nsinda ariko nyine none w'inzoga waraziretse ndabwira ubuzima ndatuza ndubaka kandi narangizaga akazi nkataha yaba yaragiye mu ntara mu kazi muri biriya byo kwita izindi ngagi nyine perezida susuko yari yaragiranye abantu benshi uwo muntu yari yarigendeyemo narangiza akazi nkahita ntaha mu rugo narahindutse narabaye umwana mwiza nta kintu umuntu atakora kubera umuntu umuhungu yamvanye ku itaba mvana ku rumogi amvana ku nzoga mva ndagenda mba umwana mwiza ntabwo wabyumva kandi n'umuhungu yahamamagaraga nyine nakumva atari ibintu by'akazi agiye kumbwira atamukupanga na muburoka ndamubwira se sheri ko tubonye amafaranga menshi angana gutya dukoremo iki aravuga ati tuguremo igipangu tugura igipangu tujya gushima n'inzu nyabugogo ashima igipangu cyiza kirimo ka etaje warenda cyishyura kubera we numvaga nanakimwandikaho pe kwa bitewe n'ukuntu mu rugo bara papa yaramukundaga papa wanjye nyine yiganye na papa we barakuranye
mbona mu rugo bamukunda nyogokuru wanjye amwita Shiri ibaze akajya gusura nyogokuru wanjye nyine kubyara mama akamuheka ngo uyu munsi ningeshe ngo mvira kuri Shiri wanjye akamuheka bashangaze bashiki ba papa bamukunda nyine ari umwana nyine ameze nk'umuvandimwe wanjye tumeze nk'imanga like kuko turasa cyane ahantu hose twacaga baravugaga ngo imanga turavukana ngo turi mushiki na musaza bikagera bikaturakaza po tugeraho turabyakira none ndavuga none twazatugaturavukana twa twagiye nko gukora nka abantu bose nyine bavuga nyine ariko wajya barandoze hari igihe dushwana ndastaze ibaza ko kabari ka miliyoni nyine agahombye kubera ko iyo namubonaga anyuzeho n'umukobwa bafatanye amafaranga yose bacuruje abaseriveri nahitaga bamagara ababyinnyi bose abazaga nahita bahe bose bakaza mu kabari kanjye bakanywera ubuntu bakarya nabwira naribi imana tukanywa paka mu gitondo ugasanga mu gitondo ngiye nko kurangura ndimo guhamagara sister ati dusubire kuri banki kubikuza amafaranga yose nakoreye ayo bacuruje nimba bacuruje wenda nka 300 ku munsi kwa ko iyo nzu nayishyuraga 360,000 buri kwezi urumva hagiyeho n'ibintu by'imisoro by'amapatante n'ibiki ibintu by'utubari nawe urabizi abazaga bakanywa bakagenda batishyuye muri Nyabugogo na Nidanje ewana paka kontwari nari narayanditseho izina ry'uwo muntu n'izina ryanjye hariho imitima kuri kontwari buri mukiriya wese yazaga ati gutya na gutya rero iyo yanyuragaho nahitaga mfata nk'ibihumbi 500 mfata nk'ibihumbi 500 nkahita mpamagara ba Bushari bandi bose tukajya Nofra tukanywa tukajya Gidite tukanywa kiduka nahombye ndafunga akabari karananira ariko yaranabimbwiraga ati ndeke gufungura akabari nyine nkora ibintu bya alimentation ariko nyine dushwanye dore ntazi banadakomana amahembe amafaranga nari ngiye kumuguramo imodoka mpita mfunguramo akabari kaba karahombye ariko amahirwe nyine mfite ntiti indi mirimo azabugesera na he ngiye gufungura business nuze nicare nuze ndashimira ntabwo ukimukunda se cyane ubu ntabwo nanamwanga byaranze byanze kukuvamo nzamurekere saro ukuntu umuntu mpaka ugapfukunda umuntu ariko niba umuntu yakwibaza ngo ibyo bintu byose ayo mafaranga yose izo asete zagiye zigucaho nibyo yakuye muri videwo gusa cyangwa hari ikindi kintu wakoraga oya iyo nzu igahangana nyine ni kwa kundi papa wakwiheramo umutungo papa yamaye agasambu nyine karimo akazu gato mu mafaranga nabyiniraga nyine ngenda mvugururamo ugera kuri ayo mafaranga namurumva inzu ya miliyoni 30 ibirenze cyane sibyo muri gahanga mongagari gahanga uzi no kubyina ntago nese urumva nimba tubyina buriya twe mu kabari baduhemba ubu twatangiriye kuri 30 mu cyumweru ubu tugeze kuri 60 mu cyumweru n'ubu uracyabyina baramatipu ubona oya ubu wenda nyine nikorera nk'ibirakatu ubu cyangwa nakora nk'ibintu byo kwa furinga amafishi reba reba nyine amatipu tubona kuri stage akora umugabo akunda akagufereste note ze zose yakwiyemeye wenda n'ikindi umukurikiyeho umara kwitsindira ukitahira tega tuba dufite abagabo ntabwo twabakiriye none si nk'umuntu ugeze kuguha tipu ya menshi yaguhaye angahe Miss Jessica inarira yaguhaye angahe abahinde bazo shani menshi siko hari igihe bamennyeho miliyoni kuri stage noneho kuyayora birananira icyo gihe nakoraga sani site bakabawonsa umutipe bita musa w'umubawonsa sinzi niba abantu bamuzi aza kumfasha kuyora amafaranga na manaje arave gera muri vesiteri mbara amafaranga nanjye ubwanjye birandenga abahinde barankundaga ndi kwikaraga mbyina igihe bakaza bakagira gutya kandi urabizi watubyiniye ho gatozi indirimbo z'ikinyarwanda za taradisiyoneri nambaye imikenyero kagira gutya ko bwa ngo ngo nka kamariza nabyo nigende ngo nsa nk'abanye watubyiniye wa gatatu iya kaduha uhagarutse ariko bagurutse subu ndikaraga gute ko tuba twambaye nyine imyenda ya stage oya datumansi
cyakoze warenje narisi ariko narisi wala ibaze shirange ngiye yambabaje mita nambuka igihugu nkajya mu kigo kugenje gutuza kino gihugu cy'u Rwanda n'amikino ushaka kubita umuntu bakagufunga sazie Madrid umwana wabayeho nabize nabicyakuze nabi ibintu by'ubugome twe twarabiretse nimba umuntu akubabaje aho kugira ngo nawe mwishyure utubanze ukajya nka Tanzania ho gatonya ukajya kubanza kuruhuka mu mutwe ukagaruka umujinya washize none kumwandikira uvuga ati bebe umeze utese waramutse gute kandi wagiye aguye mu ki none akibaza se uyu mugore yemeze ibiti Ako waciye muri byinshi yumva umuntu yumva bidahuye n'imyaka yawe. Gute experience y'ubuzima ndende wa? Njye mama wanjye yapfuye mfite imyaka 10. Kandi uyu mubyeyi yapfuye. Agafasize abakobwa. Niho bahita bamenyera umuruho w'isi. Mama yadusize turi abakobwa batatu. Magnifique, Mutoni nanjye. Na basaza bacu. Batatu ako ari mu mwe nyine papa yabyaye hanze bebi na jante apfasize musaza wanjye yari afite imyaka 2 amezi 8 uwamushyinguye undi we yapfuye musaza wanjye afite imyaka 9 nyine tumwe ntabwo nzabyibagirwa arozwe na mukadata ndakwanga warugore we urandagiye musaza ariko urumunyakuri cyane hari ukuntu umupapa nyine ashobora kuba wenda ya umuturanyi nk'ubu tuba hano uriya muturanyi wa ruguru akabona papa wanjye ni umubosi atwara imodoka akazajya amutega nyine akamutega inda bakabyara namushake none akazi ashaka undi ashaka mama wanjye kumwe rero hari abatipe benshi uko ubyaranye n'umuntu siko mubanda cyane ugashaka undi mugore ubwo rero papa ashaka mama urwo rugore rwa ruguru ruba rwishe gasaza kanjye yarambabaje ariko nyine burazi ko byarangiye njya gusura papa nkabona arandebye ndacyagufite kereka n'impfu buranzahorera brother wanjye mama wanjye nyine wowe ni inzika ubwo nyine mera kimara gupfa ubu amafaranga yarabonetse bafunga rega bakina kirese bamufunga gwe nta muntu ufunga ingagari njye natanga akazi ahandi naga ni paka ngo ngenze ngo natanga n'akazi ahandi jesika ariko uri ufite ukuri kwinshi uri umunyakuri papa ubwo yahise ashaka undi mugore abazanye amategeko mu rugo ngo agiye kutugira abasilamu kandi mama yari umurokore numva bitavamo mbye mbamvuyeho mujya kwibera kwa nyogokuru wanjye ubyara mama ku myaka ingahe ku myaka 12 nyogokuru wanjye urumva yari afite uwo mugore ya by the way yadufataga nabi akadukubita tukiga ku bigo bya leta abana b'uwo mugore bakiga kuri prive njye mbwira abavandimwe banjye ati ngiye ntabwo nabishobora ntanigira kwa nyogokuru banyogokuru bakunda buzukuru urabizi nyogokuru wanjye ari umukatolike yaragiye aranditisha pe uri kumva anyohereza kwiga Zambia ndarangiza amashuri ndagaruka wize Zambia neza nyine niyo mpamvu ndi Miss Jessica nduyunguye uri kumva iyo titre ya Miss ntabwo ipfa kwizana ya ntabwo kwizana nyine uwo ndi wawe nikuye aho nikuye ninjye wahigejeje ibyo mfite byose ninjye wabyigejejeho nta mugabo nigize n'uwo ngo twasezeranye imodoka yansigiye cyagiye muri covid nawe biba bizintu byari bimeze nabi warayirike narayigurishije kandi twasezeranye ivangamutungo rusange turanabyana n'ikintu waza umbaza nta kintu wamuriye ariko byari n'ivangamutungo rusange yego ko baba nange ikintu cyo gusezerana n'ikintu witaho cyane njye natama divorce ndajya mu nkiko biri bunsaba amafaranga menshi ndabyumva gushaka abavoka n'ibiki nkeneye divorce yayitanga kuri telefone namutumaho abantu bakambuka bakamuzana ariko igomba kuboneka nimba ashaka ku bintu nibigera mu buyobozi biraba ngombwa akafungwa please ma divorce sinyigukunda sinshaka no kuzongera no guhura nawe nicyo kiwishimira mu buzima Jessica kintu nishimira mu buzima nuko Imana yampaye urubyaro ikampa abana bankomokaho wumva uzabyara undi njye nzabyara nta kibazo
Ndacyari mutoya nubungije imyaka 27. Nzayuzuza mu kwa 7 ku itariki 10. Urumva ko nakuze mfite igipangu cyanjye. Nkeneye kubyara nkagira umuryango nanjye nzasiga igenza abana. Uzasigira n'ibyo bipangu. Uko abwira agiye. Nese ubu Bravane wari uzi ko apfuye azapfa n'ibintu byose yaruhiye. Genza ego ko mana. Yari umuntu nemere kubyara abana batatu. Ewe umuntu. Batatu. Ubone nkava mu kibuga nkicara nkuba ku muryango wanjye nyine. Ukawugize batanu. Nkarema ejo hanjye hazaza. Ukawugize batanu. Ewana genza abyara abana. Abo nifuza ngiye bankomokaho mpaka wenda mpfuye mbaye umukecuru kuko nzaba umukecuru ntuyi wanjye kuko ngize umusirimu bazi kuma umuntu uzasaza umusirimu yewe umusirimu nzahita nyina nzajya nge urumva nzajya nyina bino bintu by'amafilime ngiye buranze no kwactinga byatanze filime yariyo yose nge nakina kugira ngo mbeho kugira ngo umwana wanjye yige mu kigo cyiza ajya ku ishuri mutwaye mu modoka na porno wakina abe mu buzima bwiza za amafaranga porno yakina wakwishye njyewe nayikina danakambuka igihugu bakwishyura nkangaye se bakwishyura nkangaye ku gihe cy'umporano ndetse nawe umva nyine nayo bakwishyura urumva bakwishyura nkangaye yatuma nyine bigenda gutya ariko biriya bintu ni na byiza ndetse bitwaye urumva ibintu byanyiza bigatunga n'umuryango wanjye ushobora kuryamana n'umuntu kubera amafaranga mba umuntu urenze ariko ubwo nyine ngiye muri ibyo byo gukina ibyo ubwo ntabwo naba nyubatse ariko ntabwo nakubaka ngo njye no muri ibyo ubwo naba ngiye kuba nyine wa mugore w'isi nica babyita abadiyasipora harya bamwe baba hanze bagenda baba bafite abagabo b'abazungu bakina ndende none se ushobora kuryamana n'umuntu kubera amafaranga njyewe oya njye nariteje imbere nigejeje kuri cyane pe bajya banampamagara abagabo benshi bose bakapfa gute se njyewe mpa amafaranga kugira ngo ndebe ubwambure bwanjye mfite imana yampaye kuba najya aranga kubyinira ukanyishyura nkabaho neza n'umuryango wanjye ahubwo kandi imana nari nayo mpamvu nera imbere kuba ngana gutya nararwara sida narabaho nabi mbayeho neza nuko ntabwo nigize njye amaso yanjye nyashyira ko abagabo aribo bantunga mba nicaye muri parte mirenze ndi kumwe n'amasireyi nigize sireyi nka bariya bose tuba tuzi ariko ngiye wapi niteze urabakatira kandi barajya bakwaproachinga ukabangira ngiye se gute banera sida nabasha njye ibintu byose nabikora ariko mujya mu bikombe njye nabaye umuseriveri mu kabari muri bahuzi mpembwa 80 ku kwezi natanaga nka tipu ya 50 nkishyurira inzu nkiyambika uri kumva mbivamo njya kubyina mbivamo njya mu by'amakripe urumva ko nzamuka nkodesha nahereye nkodesha inzu y'ibihumbi 25 ngera ku ya 200 na 50 nyivamo none ubu ngura igipangu cyanjye ndi kuba mu gipangu cyanjye nkurumva ko ndi gutera imbere ntabwo ngende nese simba nagiye za Dubai nkajya kuba sire nanjye nk'izindi nshuti zangira ariko wapi ubwo igisobanuro cy'ubuzima kuri wowe ni iki umuntu iyo yicaye akiteza imbere ubwo akavuga ati ngiye ndeka mbe nge Jessica agaharanira ikintu akigeraho sibyo ariko wa wundi uzararikira ngo niryamana na runaka azanyishyurira inzu ejo nibatandukana avuge ngo araryamana na runaka ngo amukodeshereze inzu nta bwenge azaba afite ko azaba arimo arasaza se mu gihe yamaze kuba umukecuru n'indi uzamwishyurira inzu kandi koko ayo yashizemo ariko mu gihe ukiri mutonya ugifite ubwiza bukoreshe nawe ubwawe wigira uwuriwe nawe ubwawe wabasha kwinjira muri banki ujye kuguza ariko nyine miliyoni 10 baziguhe nawe no kompanyi baziguhereza ubunge bazi ubunge nta kibazo nagira cyangwa umuryango na veni bazigu ya of course kandi bugisira mfite amazu hano hose za nyabugogo nagenda nkavuga ati ngende shaka miliyoni 10 muzimereza ku kanya baziguhe bakaba barazimpaye azi ko sire nyinshi nta kintu ziba ziriho ni ukuba muri aparitema paritema ngenge kwishyura paritema ya 600 ibihumbi 100 mfite isambu naguze miliyoni 2 n'ibihumbi 104 Bugesera ariko ubu bari kungereka miliyoni 5 nazanze nta kibazo cy'ubushobozi kandi hashize ameza ubu ubitse amafaranga muri banki emana cyo kuruza ubwenge mwese abankurikiye nyine abo twakuranye muri tunasoza abo twabyinanye abo mwese
murabizi mana karafashe ibintu byaje gukunda kabisa ako ni ibintu byiza mana gukunda nyine bivuye mu maraso yawe utavanga hari umuntu narimbuye ariko abanzi nibabura ngwengo n'imitungo ngo yiwabo ngo yagurishije ngibiki iri anzu n'ingi yayivunikiye nyivuga ako nubwo yabari yiwanyu n'ese abantu bose abavyeyi babo barabifite kandi kuvuga yaheze mu nda ya nyina bangendaho cyane ariko buryo ishyari ribaho uwamvuga nabi cyangwa kansebya naho yungukira twese turi mu isi tuzatana umenye kubwira gihe abakobwa twagiye tubana mwese benshi bari muri za Dubai bakora mu massage za goma aho twambukaga tujya kubyina uri kumva za Tanzania abo twabyinanye bose bagiye bagurisha imitungo yabo bakajya za Dubai amafaranga akabashirana bakajya ku masa gukora ibintu byanjye buriya hari sister yanjye bita Neema uba Dubai yarambabaje twarabanye nyine agurisha isambu ye walaye miliyoni 8 ahita ajya Dubai none basigaye amagara akambwira ngo akora muri massage kandi iyo agenda akagura inzu hari mu miduha ntabwo wabura inzu ya miliyoni 7 inzu ya miliyoni 5 iki ayo mafaranga yandi make yarasigaye nyine akambuka agashaka visa akambuka mu rwego rwo kuvuga ati agiye gushaka akazi ariko ari akanasize i Kigali wallahi yari kugaruka asanga iyo nzu igeze kuri miliyoni 20 ariko ubu ngubu bazaza agasagaruka mu Rwanda aho yasize abana be babiri ajya gukodesha wallahi cyangwa asubira home ariko ufite ubwenge bwinshi imana ufite ubwenge bwinshi cyane oya nuko narushye nuko nababayeho nabi urumva aho Zambia nize njya kubayo nagiye ngiye kubana na musaza wanjye nyogokuru niwe wari wamushakiye umugore tumuvanye mu Rwanda tugezeyo nyine umugore atwite atangira kumfata nabi urumva nari mwiza pe nyiri umukobwa nari mwiza kuko narinjiraga mu kigo abana bose bo mu bipango bagatanga igi karitse yose wallahi abatipe bose babaga baransariye birirwa bandwanira rero ubwo abantu manywa ku muhanda wenda nk'umugore w'umusazanjye agasoka agasanga wenda mfunze nk'inguni n'umutipe kabarangurukanye byatari akagenda kaneza musaza wa mama ngo dore ngo yigize inshinzi muzamusubize mu Rwanda n'ibiki se urumva naba naravuye mu Rwanda ubundi njye narajya kwiga nyine hanze nakundaga Johnson Bebari nshuti yanjye kuri Instagram umufana cyane mwandikirana wallahi akamusubiza ahantu wese nagendaga nanjye narumvaga inimu Justin Bebe mwaracatingaga byatari wallahi njye numvaga zambera na shira ariko ibyishimo nyine wallahi mani cyakora ikintu kiriho nyine ubaho mu buzima wifuza cyakora umuhungu nkunda ndamukunda cyane bamwita niyo mukiza Obedi niwe wanywa n'uruhande n'umutima barayishyiri nubwo njye wanshi inyuma gute ukambabaza gute nzagukomeza ngukunda urukundo rwawe yego ndi singoma da ariko nibwo bwa mbere nari nkunze tu niwe wakwambitse impeta Obedi nshaza turamusuhuje kabisa yatsindiye icyana kimeze neza wallahi oya njye wallahi njye nzana kugira ngo nzemera ngiye kumira ko nyine byarangiye nyine neza wanyanze wowe numva ko ndekuye mebye ariko yashatse nk'umugore amaze kubyara nk'abana nkabo nibwo uzemera ko ubivuyemo amaze kubyara nk'abana nkabo nibwo nzemera ko mbivuyemo naho turiya tubebi twirirwa tunkatira byatari tumukunda nta kintu nabatwara pe kuko ni mwiza afite igikundiro na mukobwa ari umutamwifuza ariko mubimenye ko mukunda tuma so nawe yagukunze koko ese ko ibintu biba byarabuze kandi ngenda ndamusaba n'imbabazi ntacyo kukwibwira hari utuntu tutajya twumvikanaho namushirije byagenze gute nubwo nyine ndikirara namunaniye ntago ajya agendera nyine urumva niwe wampinduye ngira uwo ndi w'ubujesika nicyo gipangu mfite niwe watumye nyibona ni namaze abahungu bose twagiye dukundana b'ibigoryi bo bari kukumva gusa bakigendera byari ibigoryi bakoragamo akazi bakigendera uwo mutipe mubwiye
ibyo ngezeho byose ndabimushimira tu. Afite ubwenge kandi nakomeza kubugira azaba umuntu urenze byatari. Urenze nicyo namwifuriza. Jessica, thank you so much. Wakoze cyane kutuganiriza. It was very nice. Byari sawa cyane. N'ubutanizere kuzagaruka kuri Big Town TV. Dusoza n'icyo wabwira abantu ibanga wakoresheje kugira ngo utere imbere muri ubwo buzima bwose wagiye ucamo, n'abantu bakeretse no kuvuga ngo ni abakobwa no mu basore kandi bagiye banagira FM. Benshi nta kintu bafite, ntibagiraho bataha, ariko nyine ukaba uti ngiye mfite iwanjye, ubu ngubu nta kibazo cy'ubuzima mfite, najya n'iwanjye nkabaho, ntabwo nkodesha. Nicyo umuntu yakwigiraho. Okay. Ibanga nakoresheje n'umutima mwiza no kubana n'abantu neza. Njye nibura ntabwo ngira shitani. Kereka iyo umuntu yansembuye bikaba ngombwa ko tugirana bifu. Urumva abantu ba Afurika bose twarakuranye, banje twarakuranye. Nagiye mbona nyine batera imbere. Nanjye nyine ngira n'amahirwe, ngira umugabo ufite ubwenge. Yego. Wa mugabo twasangiranaga kabisa n'agahiye, twaba nta kazi twese dufite, wala tukajya mu nzu tukamenya ibyacu tukabimenya. Twarya imvange, twarya iki tukabimenya. Twabona amafaranga tugahuza tumeze nyine nk'umuntu umwe, twumvikana duhuza. Yego. Ariko imigisha itangiye kuboneka, dutangira gushwana. Buriya iyo ubukene buriho ibintu biba bimeze neza. Ariko nyine iyo amafaranga aje, urumva nimba wenda nsigaye mfite, mvuga ati kuri konti mfite nka miliyoni wenda zirenga eshanu. Uri kumva? Yego. Nkabona ikosa ku mugabo wanjye. Icyo gihe nimba yaranyuzaga mu rushyi nkaceceka, ntabwo bigikunda. Nawe wari umusubiza. Oya, ntabwo wari umusubiza. Ahubwo uhita ushaka ahantu ujya kuba wimenamo amashoti. Ukaba uruhuka. Kandi wagasigara avuga ati yagiye mu kabari yagiye kunca inyuma. Ugataha wasinze ugasanga muraserebura, amafaranga ni meza ariko akaba na mabi. Si ikintu nabibwira urubyiruko ruri inyuma yanjye, abo dukorana, abo turi inshuti, abo twakuranye n'abo twiganye n'abo twasangiye kabisa n'agahiye. Mwige gutera imbere. Nimba ubonye izo 50,000, 50,000 wenda umaze guhembwa, kuramo veni duha sitoke ushire mu nzu. Andi 30,000 ukuremo veni kubite kuri konti. 10 urijyane muri saro cyangwa urikoreshe akandi kantu. Mwige kwizigamira. Kwizigamira ni byiza. Natwe tujya dusaduka tugasinda. None se rero ninjiye mu kabari nzanye ibyo 100,000 mba nabikuye. Nuko mba naragiye mbika, ntabwo ari uko mba ndi ikigoryi. Ugira nyine tayimu yo kwishimisha, ntabwo ibyo byo byabura. Ariko kanizigamira, kuko turi gusaza, turi kubyara, ari kuzamuka ibyana. Uko twe dukura niko ari kumera abandi. Ariko iyo buriya wibikiye nk'akantu, uko byagenda kose nagusaza nabi. Waragiye wibikira nk'akantu. Aho uzi kuba uri umukecuru ufite nk'imyaka 60 ukodesha. N'ugusaza. Ugihamagara abana bawe. Ugusazira mu ruzero wa mugani wa kera. Ugahamagara nk'imfura yawe. Uretse si ugahamagara nk'imfura yawe. Ndashaka amafaranga y'igitenge. Ndashaka amafaranga y'inzu ufite iyo myaka. Birababaje cyane. Ahubwo umuhungu wawe cyangwa umukobwa wawe yagakwiriye guhura n'ikibazo ukagikemura nka nyina wamubyaye. Nimba umwana wagize ikibazo ashobora gushaka urugo, wenda ubukene bukaba kubita. Mukubita inzu, muhereze n'inzu y'ibyumba bibiri na saro. Mbwire ati fata umugore wawe n'urubyaro rwawe, mbahaye inzu y'ubuntu, muzahiga ibyo kurya. Cyane kabisa. Umwana aravuga ati koko nabyaye n'umubyeyi. Ariko uzi kubaho uri umwana uri guhiga, uri gutigita hanze, utagira. N'iwanyu bagutera stress, baguhamagara ngo bishyure. Ku ruho n'uwa kavu. Ariko ubu ngiye papa afite ibipangu. Nawe ufite ibyawe. Basaza wanjye ntiyabaho nabi. Basaza banjye benshi, umwe afite iduka ry'inkweto, undi acuruza amatelefone mu mujyi. Ubuzima bwarakunze kwe. Sista wanjye afite igipangu. Twese muri famiye, twese Imana aduha umugisha. Ariko ku masengesho ye, mama yasize adusengeye. Burangi uko nabayeho kose nabi. Nagenderaga ku ntambwe za mama ukuntu yandize. Iyo nibaga nka 500 ndumwana, mama yarankubitaga mpaka agatuma barumuna banjye umuhorongane minuki. Agafata ishashira, irashashi y'umwera akayicana kandi mwika. Utudukovu mfite hano.
namashashi mama yamwikishaga ko akunda umwana akiri muto yiba nk'ibiceri nkuranzi ko kwiba ari icyaha kizira mu buzima reba kuba nganye gutya ngaba narafungwa uzi impamvu narafungwa abenshi baba barabafunze inshuti zanjye nyinshi batiti brown sibari magerageza hose nagiye nitwara neza nyine impamvu nagiye nitwara neza no kubera uburiri wacu bamuhaye njye nibyo twongeye navunikiye muhaguruke mukore kuko akanyoni katagurutse nikamenya iyo bwiza. Thank you so much. Wakoze cyane kutuganiriza. Wakoze cyane kurikirana Big Town TV. Nitwa Patrick. Reka dusubire mu biganiro byacu bita Jessica. Yakoze cyane kutuganiriza. Mwakoze cyane kudukurikirana.